Mwaramutse, Yesu ashimwe. Tugumye gusenga kandi iyi ndirimbo iri kumfasha, iyi ndirimbo iri kunezeza. Reka tuyiririmbe agace kayo gato, turagasubiramo igihe kirekire cyangwa se umwanya munini, hanyuma bari ko twizereramo muri iyi ndirimbo. Ushyire Imana hejuru, ushyire Yesu hejuru, uzamure ibendera ry'ubutsinzi, uzamure ibendera, ushime Kirisito, ushimire Umwuka Wera, Ubutatu Bwera, uzamure ibendera ry'amashimwe. Haleluya, amen. Duhe imbaraga Mana, turagushima. Turagushima Mana nziza, kubitangaza wakoze, waturinze uyu mwaka wose, shima Mana. Turagushima Mana. Turagushima Mana nziza, kubitangaza wakoze, waturinze uyu mwaka wose, shima Mana. Shimwa Mana, izina ryawe niryubahwe. Umva gusenga. Umva gusenga kw'abantu bawe, umva gusenga Mana, umva gusenga kwacu iki gitondo Mana, umva gusenga, amajwi yacu akubera umubavu guhumurira. Haleluya, amasengesho yacu akugeraho akubera umubavu guhumurira. Umva gusenga kwacu Mwana. Ze gushishira mu bikari byawe no mu zabukuru zacu, ntukatwime imbaraga zo kugukorera. Amen. Senga kw'abana bawe, umva gusenga kw'abana bawe, umva gusenga. Turasenga. Umva gusenga kw'abana bawe, umva gusenga, umva gusenga kw'abana bawe, umva gusenga. Dukomereze mu ijambo ryawe. Umva gusenga kw'abana bawe, umva gusenga, umva gusenga kw'abana bawe, umva gusenga. Gukorera. Umva gusenga kw'abana bawe, umva gusenga. Gusenga Mana. Umva gusenga kw'abana bawe, umva gusenga. Turagushima Mana. Shima Mana nziza, kubitangaza wakoze, waturinze uyu mwaka wose, shima Mana. Turagushima Mana. Turagushima Mana nziza, kubitangaza wakoze, waturinze uyu mwaka wose, shima Mana. Reka dusome ijambo ry'Imana, turarisanga muri Zekariya 4, igice cya 4, umurongo wa 6. Zekariya igice cya 4, umurongo wa 6, haravuga ngo: "Aransubiza ati: Ijambo Uwiteka atumye kuri Zerubabeli ngiri, ati: Si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka wanjye, ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga." Aransubiza ati: Ijambo Uwiteka atumye kuri Zerubabeli ngiri, ati: Si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka wanjye wera, ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga. Ndagira ngo ngutangarize: uyu mwaka si wowe uzakora, uyu mwaka si wowe uzibashisha, ahubwo yavuze ngo: Wewe Zerubabeli we, ushyiremo amazina yawe, ngiri, si kubw'amaboko. Oya, hari aho amaboko yacu yakoze arananirwa, hari aho amaboko yacu yakoze birapfa, hari aho amaboko yacu yakoze ntibyakunda, hari aho amaboko yacu yakoze ntibyemera, kubera ko nyine twebwe turi abantu. Ngo kandi si kubw'imbaraga zacu, hari aho imbaraga zacu z'umubiri twazisize biranga, biranga pe, biranga. Imbaraga zacu hari aho bidakunda, hari aho imbaraga z'amafaranga tuzishyira bikanga, imbaraga zacu bikanga, hari aho imbaraga z'imiryango tuzishyira ntibyemere, ntibyemere. Haba hakenewe ahubwo iki? Kubw'Umwuka Wera. w'Imana. Ngo niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Ndakunda iri jambo ngo Uwiteka Nyiringabo. Hareruya Sabawoti. Ni Imana iturwanirira. Nagira ngo nkumenyeshe ko uyu mwaka harimo kurwanirirwa n'Imana Nyiringabo, Uwiteka Nyiringabo. Ndashimira Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya Sabawoti. Imana iturwanirira, Imana irwana igatsinda. Ni Yesu umutsinzi, ni Yesu urwana akanesha, ni Yesu urwana agatabarukana intsinzi, ni Yesu wadutsindishirije. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Umwami ahimbazwe. Rero itangazo ry'iki gitondo ni ngo si kubw'amaboko yawe, Zerubabeli we hoya, Sarafina we hoya, ye Emmanuel hoya, hoya, Mama Beneze hoya, si imbaraga zawe, si amaboko yawe, ahubwo kubw'umwuka w'Imana. Haleluya. Ngo kubw'umwuka wanjye. Hano ni Sabawoti uri kuvuga, ni Uwiteka uri kuvuga. Haleluya. Ni Umwuka Wera w'Imana, niwe uzaturwanirira. Umwuka Wera w'Imana niwe uzadufasha. Umwuka Wera w'Imana niwe uzatuvugira. Umwuka Wera w'Imana, aho dukeneye amaboko hazajyayo amaboko y'Umwuka Wera, aho tuzakenera imbaraga, imbaraga z'Umwuka Wera nizo zizakora. Uzakunde cyane kubwira Umwuka Wera w'Imana. Uyu mwaka uzisunge Umwuka Wera w'Imana, ubwire Umwuka Wera ngaha, ubwire Umwuka Wera ngo iki, ubwire Umwuka Wera ngo fasha, ubwire Umwuka Wera ngo mbigenze nte, ubwire Umwuka Wera ngo ncehe, ubwire Umwuka Wera ngo waravuze ngo si kubw'amaboko yanjye, ni ngwino, ngwino, kuko amaboko yanjye yananirwa ntibikunde, ni ngwino, kuko amaboko yanjye hari n'aho bitakwemera, ni ngwino, ngwino unyereka aho njugunye urushundura. Haleluya. Ati ngwino, ngwino tugendane. Ubwire Umwuka Wera w'Imana mu kwa mbere si kubw'imbaraga, si kubw'amaboko yacu, ahubwo ni kubw'Umwuka Wera. Mu kwa kabiri ntabwo bizaba amaboko yacu, ntabwo bizaba imbaraga zacu, ahubwo ni Umwuka Wera uzikorera. Haleluya, haleluya. Ni Umwuka Wera uzabirangiza, ni Umwuka Wera uzabidushyiriraho, ni Umwuka Wera uzabidufashamo, ni Umwuka Wera n'ubundi ni umufasha wacu. Ndakwibutsa ko ari umufasha wacu mu kwa kane, mu kwa gatanu, mu kwa gatandatu. Umwuka Wera w'Imana, si amaboko yacu, si imbaraga zacu, ahubwo ni Umwuka Wera w'Imana. Haleluya. Mu kwa karindwi, mu kwa munani, mu kwa cyenda, mu kwa 10, ntabwo ari amaboko yacu. Yewe hoya, ntabwo ubona amaboko yacu ntiyadukiza, amaboko yacu nta n'icyo yashobora, ariko Umwuka Wera w'Imana akora mu buryo bwombi, mu mubiri no mu mwuka, hose arahakora. Akora, agera hose, mu ijuru ariyo, mu isi ariyo, yewe n'ikuzimu agerayo. Haleluya. Amaboko y'Umwuka Wera w'Imana yo yahagurutse. Haleluya. Ninde waza kuvuga ngo Imana ngo ntikore? Ninde waza kuvuga ngo Imana ngo ibi byihorere? Yamanutse, ninde wacece? Reka, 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 ntawe, byose biramwumvira. Turashima Imana yadutekerejeho, ikavuga ngo aba bantu barakoze barananirwa. Imana ikareba ikavuga ngo imbaraga zabo ntaho zabageza, ahubwo Umwuka Wera w'Imana uyu mwaka reka bafashe, reka dufashe. Turashimira Imana ko Umwuka Wera azadufasha muri iki gihe cyose cy'uyu mwaka. Turashimira Imana ko Umwuka Wera azagenda akora amaboko yacu yagakoze, azagenda agaragaza imbaraga ze. Icyubahiro kibe cy'Uwiteka, ko Sabawoti, Uwiteka Nyiringabo, azagenda aturwanirira. Reka dusenga Imana. Haleluya. Ndagushimira Yesu, ndagushimira Nyiribihe, ndagushimira ko watugiriye neza, wadutekerejeho ndetse n'amazina yacu. Uvuga kuri Zerubabeli, Zerubabeli yarapfuye ntakiriho, ni twebwe uyu munsi. Wanekerejeho Mama Ebenezeri, umuntu wese uzumva iyi audio cyangwa se akareba iyi video, Mwami Yesu watekereje ku mazina ye. Ndagushimiye ko atari amaboko yacu, ko atari imbaraga zacu, ahubwo ko udusukiye Umwuka Wera, ahubwo ko Umwuka Wera agiye guhaguruka gukora aho amaboko yacu yagakoze, aho imbaraga zacu zari tunaniriwe, kuko amaboko yacu twebwe yananirwa, imbaraga zacu zashira, ariko hamwe n'Umwuka Wera bizakunda, hamwe no gukora kwawe, hamwe no kurwanirirwa nawe. Mwami, turagushimiye. Uyu munsi turagushimiye ko Umwuka Wera agiye kugenda turwanirira. Uyu munsi turagushimiye ko Umwuka Wera ahagurutse mu birindiro bye kugira ngo akore mu izina rya Yesu, kugira ngo agaragaze imbaraga ze, kugira ngo agaragaze icyubahiro cyawe mu buzima bwacu, kugira ngo agaragaze kurwanirirwa n'Imana ibyo ari byo. Wowe Imana Nyiringabo, Umwuka Wera agiye kwiyerekana mu buzima bwacu. Turagushimiye ko atari amaboko yacu, Mana. Turagushimiye ko atari imbaraga zacu, Yesu. Turagushimiye ko atari ko tuzirwanirira, ahubwo ari wowe uzaturwanirira muri buri domaine, muri buri cyiciro, muri buri hantu, mu izina rya Yesu, muri buri serivisi. Icyubahiro kibe cyawe, Mwami. Ibyo byomatane n'amazina yacu uyu munsi, ibyo byandikwe mu mwuka wacu ngo: "Uwiteka, si kubw'imbaraga zacu, si kubw'umwuka, ahubwo ni kubw'Umwuka wawe Wera." Icyubahiro kibe cyawe, Yesu. Ndagushimiye none n'iteka ryose. Amen, amen. Shalom, shalom. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mome Benezer. Ntiwibagirwe gukora subscribe na share. Shalom. Ugira abantu byukije basenge, ugira buhamagaye bubabwire ngo: "Byuka usengere umwaka wawe." Yesu yabisobanuye, si amaboko yacu azarwana, si imbaraga zacu. Mubwire ngo ahubwo wabimenye ni Umwuka Wera uzabikora. Shalom.